Nyabugogo murabona uyu mukobwa n'umusore yamutereye ivi, murabona ni inkuru dusanze hano Nyabugogo, aho umukobwa bamutereye ivi akabyanga akajugunya n'ibimano bari bamuhaye yose arayibajugunyira, aravuga ati iki ntabwo ari cyo gikorwa cyakabaye no munsi, ntabwo ndakura cyangwa se igihe kigezwe. Hahise hagaragara umusore mwiza cyane waje kumuhumuriza mukurikirane inkuru uko yagenze. Yes, ndabasuhuje mu izina rya G7 TV. Uyu basuhuza ni Masengesho Abraham, muzi nka G-Boy ukorera hano kuri G7 TV. Dusuhuje abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abadiaspora n'abandi bose bo hanze y'igihugu babasha kudukurikirana. Murabizi yuko tujya tunyura henshi hatandukanye tubatarira amakuru tubereka uko imisozi iba yagenze hirya no hino. Uyu munsi rero tukaba tugiye kubereka bimwe mu byaranze Severance, mu byaranze umunsi w'abakundanye, ibyaranze mu misozi myinshi itandukanye, uko biba byaragiye bigenda. So uyu munsi rero twabateguriye ikiganiro cyiza cyane, hano muri kureba mukabonamo umukobwa n'umuhungu cyane uri kurira. Ni ubwa mbere nabona umugabo ni ubwa mbere nabona umugabo wareze. Urabona uyu mukobwa wambaye imyenda myiza cyane y'umutuku n'umukara, igaragaza Valentina, abakundanye niko tujya tubyita, ngo buriya wambaye umwenda w'umukara n'umutuku gutya uko ubibona uno mukobwa yambaye, ngo uba waberewe cyane. Yes, uyu mukobwa rero ni umwe mu bantu bari bafite uyu munsi mwiza. Urabona ko yari yabyambariye yiteguye ko umuhungu ari bwaze kumuha kado yaba ihenze cyangwa se kado y'umunsi wabo igaragara. Uyu munsi rero ntabwo byamugendekeye neza. Ahangaha uri kubona ni Nyabugogo. Babiteguriye Nyabugogo kugira ngo baze bishimane bari Nyabugogo, hano kuri Kobir niho bibereye. Muri ano masaha asa nk'umugoroba kuri uyu wa gatatu ku itariki 14 sorry tuba twavuze byinshi. So ubwo rero uyu munsi wari umunsi udasanzwe kuri uyu musore muri kubona uri kurira. Ni ubwa mbere nabona umugabo warize. Umukobwa ntacyo byari bimubwiye, ariko yari afite agahinda kenshi, kuko yari aje yiteguye ko umusore agiye kumusohokana ahantu heza, akamuha n'impano y'urukundo rw'abakundanye. Yatunguwe nuko agiye kubona akabona umukunzi wiwe amuhereje ururabo amupfukamye impande. Ururabo yamaje kurumuhereza, bigenda gutyo ararwakira neza kuko yari yiteze ko hari indi mpano yaba yamuteguriye. Nyuma yaho yaje kumupfukamira n'urugwiro, afite ubwuzu, ati ngwino sheri wanjye nkunda, dore icyo naguteguriye kuno munsi, ndaguporopoza. Guporopoza bitaje kuba byiza habe na mba, yamuporopoje bitarimbye. Agiye kuyimwambika, umukobwa mukubita urushyi aramubwira ati ibi ntabwo byagakwiye kuko ntabwo igihe kiragera cyabyo. Njye nari nzi ko uri bwanegurira keza kuko hari abakobwa beza babateguriye, babahaye n'impano kuri uno munsi wabo kuko ni umunsi udasanzwe, none njyewe ugiye kuma impeta. Ntabwo byari bikwiye yuko umporopoza. Tugomba kubanza kwijoininga urukundo, bitabaye ibyo ngibyo ntago njye nyibirimo. Umukobwa yahise agerageza rero guhita yigendera, gusa abantu benshi bamugaruye. Murabona nyine umusore ni umuntu wifashije, yari afitemo n'imodoka, yari yazanye imodoka nziza. Umukobwa arigendera, amaje kwigendera bagenzi biwe ati ntago wagenda gutyo,
bashatse buryo ki bamugarura kugira ngo agaruke mu mwanya yakagombye kuba arimo. Mu bintu byatunguye abantu benshi umusore yahise yifata aragenda yubika umutwe ku modoka yiwe. Dore ni imodoka nziza cyane iyo ubona, iyo ngiyo ubona ni ibintu byari bikomeye cyane, ariko bigaragara yuko uyu musore w'imyenda y'imihondo utabashije kubona neza ngo tumubaze uko byagenze. Ugaragara yuko bari kumwe, kuko yakomeje kumuhumuriza amwinjiza mu modoka. Aho yamwinjije mu modoka, umukobwa nawe baje kumwihanganisha abantu, baramubwira ati ngwino ntabwo wagenda gutyo, ngwino ujyane n'umukunzi wawe, n'ubundi mwazanye kuri uno munsi ntabwo ari umunsi w'amarira, ahubwo ni umunsi w'ibyishimo. Umukobwa yakomeje kubyanga ndetse aratsemba aranarira cyane, aho umuhungu yagiye kubabara ababarira mu modoka, ajya kuri vola yitura agahinda kiwe. Benshi bafotoye nawe murabibona, bari bishimye, ni isoko n'amaduka batashye ikirori. Iki kirori nicyo kirori nabonye cyabaye ikirori kiremereye cyane, kuko cyatashywe n'abantu benshi cyane. Ubu nibwo bukwe bwa mbere nari mbonye. Wavuga ati we ari ubukwe bwawe, mu bukwe bwawe haje abantu bangana bate? Ariko iki kirori cyo cyajemo abantu benshi batandukanye, abahinzi, abavomyi, abaragira, abantu benshi cyane bari batashye buno bukwe. Ubukwe bwawe ntibuzagende gutya, buzatawe n'abo watumiye. Nshuti yanjye rero uri kureba iyi G7 TV, ugakurikira iki kiganiro tuba twashyizeho nk'iki ngiki giteye ubwuzu mu kukireba, nkusabye kugenda ugapyonda cyangwa se ugakora mu kinyarwanda subscribe hariya ubona hatukura, ukore like, unasharinge mu nshuti zawe, ubereke ibyo tuba twatangaje. Nubona bikunogeye amaso, ukabona bikunogeye bwuzu, ukumva umutima wawe urabyakiriye, uratubwira niba tugomba kugushakira andi makuru meza nk'aya ngaya muri aho ngaho muri komenti. Hari igitekerezo cyangwa inyunganizi ushaka kuduha, watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0783775758. Ibyo cyane tubigeraho cyane, tukaza tukagusura, cyangwa hari ahantu wabonye habereye ibirori nk'ibi ukatubwira, tukaza twahagera cyane, tugakurikirana, tugasangiza inshuti zawe n'abandi bari hanze y'igihugu baba bakeneye kureba aho u Rwanda rugeze. Inshuti bakundwa rero, uko agakino kari kugenda gasozera, umukobwa baje kumwinjiza mu modoka, isoko n'amaduka bitangira kuremura rimwe na rimwe. Nk'uko mubibona, imodoka ye niyo twibanzeho cyane kuko niyo barimo. Bakomeje bavuga ati ntabwo ibi ngibi byagenda gutya, nta nubwo byasoza amahoro, ahubwo nshuti bakundwa, bavandimwe, muze turebe ukuntu twagira gutya. Bari bahava, imodoka baje kugenda, baragenda, ariko abantu bari bakibashagaye cyane, babimye inzira, bagikomeje gufotora, abandi bakomeje kureba, babyita gukwena. Wowe ubyumva ute mu gihe ubona umukunzi wawe cyangwa sheri wawe akeneye kuguha impano idasanzwe mu byo ushobora kubona cyangwa se mu byo ushobora gukurikirana? Niba ari impano idasanzwe, kabone nawe yagushiturira akatsi akaguha, urukundo ni rwo rwa mbere. Urukundo ntiruguranwa amafaranga. Urukundo nyarukundo ntabwo rurebera ku mafaranga cyangwa se ku byo utunze. Urukundo ruva ku mutima. Nshuti yanjye, ntuzakomeze kurarikira iby'isi ntacyo bimaze. Ahantu hatari urukundo, kuko urukundo ntaho wajya ku isoko ngo urugure. Ikintu cyose utajya ku isoko ngo ukigure rero ntabwo wakigurana amafaranga, ahubwo kiba kivira mu mutima wawe nyakuri. Utuze cyane, umutima wawe wirobanurire icyo ugomba gukora, hato kitazakuviramo ibibazo. Nshuti yanjye, ikiganiro cyacu gikomeza gusoza rero, turagushishikariza gukora subscribe n'akazogera.
hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi waduhamagara kuri 0783 77 inshuti yanjye. ni uko ikiganiro kigenze rero, dukomeza kubararikira kujya mukomeza kureba G7 TV, ugakomeza unakora amashare, ukora like, unatwandikira utubwira uko ubabonye ikiganiro. Darikira bagenzi bawe, ubasharinga, ubararikire kujya baza badukurikire, unabashishikarize kureba ibintu nk'ibi ngibi, kuko ni kenshi cyane tugiye kujya tubanyurizaho ibiganiro nk'ibi ngibi. Niyo mpamvu tuba turi gukomeza tubabwira ati aho biri, aho byabereye, cyangwa se aho muturije muri aho ngaho mwicecekeye, mutubwire ati uyu munsi bwakiye bute. Turabashishikariza uyari Masengesho Abraham aka G-Boy, ko niryo zina munziho. Mwakomeje kubona byinshi twabagejeho nk'amafilimi cyangwa se nk'ibiganiro byinshi bitandukanye nk'impano z'abana, ntawe wabitugezaho. Bafashe umwanya bahita bifatira umwanya wabo, bahita bigendera. Naho nahera uyu mugani. Bye bye, karagacaho, tuzasubira mu yindi video ikurikira. Murakoze cyane. Yari G7 TV, mukomeze murebe urugendo uko rwagenze.